Nongeye kubasubiza mbahaniye ikaze mwe mwamaze gukora subscribe kuri Nkiza Mebre TV namwe mutari mwayikora mukaba mwishimiye ibyo dukora nimutambuke mutayikoze ni kuri ryo jambo ry'umutuku iri munsi y'video ukandeho unyaganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mukoni bishatu gufitiye tukimara kubishyiraho uyu munsi rero tugarukanye inzu nziza iri mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kagarama muri karitsiye nziza iyi nzu rero iri mu kibanza gifite metero kare 320 ni ukuvuga ko ari metero 20 kuri 16 Ira hantu heza muri karitsiye nziza noneho ahantu buri wese yakwishimira gutura iyi nzu rero iri kugurishwa miliyoni 65 z'amafaranga y'u Rwanda duhamagare kuri iyo nimero iri munsi y'ivideo ubundi tuyikugezeho bana natwe rero twereke ibice bigize aha tugeze ni kuri bariko yo kuri salo nkuko uri kuyibona ni inzu iteguye neza ikaba ari inzu uzishimira guturamo amakaro arimo ngira ngo uri kugenda uyabona muri iyi video aha tugeze rero ni muri salo kumeza kwihera amaso imiterere n'ubwiza bw'inyubako uduhamagara kuri iyo nimero iri munsi y'iyi video ariyo 07788584415 parafo irimo ni iyi ngiyi ngira ngo nawe amaso aragenda ayikwereka nibutse ko iri mu karere ka Kicukiro murenge wa Kagarama urabona ko salo ari nini salo irisanzuye ikaba ari inzu iri kugurishwa amafaranga make nkuko nayo byumvise miliyoni 35 z'amafaranga y'u Rwanda aha tugeze rero nahagenewe sala manje aho gufatira amafunguro urabona ko naho harisanzuye ni inzu ifite ibyumba binini ikagira salo n'ibindi bice bitandukanye byose ni binini ahangaha rero naho gukarabira mbere yo kujya gufata amafunguro ku meza ntabwo ari amazu yonyine tubagirira kuko tubagirira n'ibibanza tukabagirira amasambu aho ni ku bantu bafite umushinga ujyanye n'ubuhinzi n'ubworozi mu nkengero z'umujyi wa Kigali no mu turere twunganira umujyi wa Kigali izo mpande zose tuba duhari ku bwawe iyi ni koridoro rero ihuza ibyumba bitatu biri hano imbere turi kwerekeza uko icya kane twagishyize inyuma hafi n'ahagenewe gufatirwa amafunguro ni inzu nziza nk'uko nawe ukomeza kugenda ubibona muri iyi video nawe ufite umushinga ujyanye n'amahoteli n'ubukerarugendo ntabwo twakwibagiwe tukugirira amasambu mu bice bitandukanye by'iki gihugu cy'u Rwanda kandi amasambu akora ku mazi rero nawe uraduhamagara mu gihe ufite gahunda yo kugura cyangwa se kugurisha ubundi tubigufashemo gahunda zawe zikomeze kugenda neza iyi ni dushe na toilette rero by'ishamure principal masaraguha amaso arekomeza kugenda kwereka ubwiza n'imitere y'inyubako nkwibutse ko iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 65 z'amafaranga y'u Rwanda umva rero ukurikije karitsiye irimo ukurikiza imyubakire yayo ibikoresho biyubatse nyine nk'uko nawe uri kubibona miliyoni 35 kuri iyi nyubako ntagara amafaranga menshi we duhamagare ubundi tuguhe n'ubundi busobanuro burenze ubwo ubonye cyangwa se wumvise muri iyi video dusohotse inyuma mu gikari rero iyi niyo bariko y'inyuma mu gikari aha ni ku nzu nini noneho inyuma mu gikari tuhasanga anegisi igizwe n'igikoni dusha na toilette byo hanze tuhasange tanka yo gufata amazi ni inzu nziza nk'uko nawe wakomeje kugenda ubikurikirana iki nicyo gikoni cyo hanze kikagira na stock anako rwose ni inzu itagize ikitwaye kuri wowe wari ufite gahunda yo kugura inzu tugarutse inyuma rero iki nicyo gikoni cy'imbere mu nzu ariko ahangaha ntabwo cyubatse kuri wowe wishimye uzakiyubakira
Ibintu byose birateguye kuri iyi nyubako, ikindi n'amafaranga iri kugurishwa n'amafaranga makeya. Komeza kwihera amaso imiterere n'ubwiza bw'inyubako. Nkwibutse ko iyi nzu iri mu karere ka Kicukiro, Umurenge wa Kagarama, muri karitsiye Nziza, hafi na hafi y'ibikorwa remezo bitandukanye, imihanda irahagera, amazi, umuriro, kaburimbo hafi aho ngaho, amashuri, amavuriro n'ibindi. Iyi nyubako rwose ntigucike kuri wowe wari ufite bije ya miliyoni 65. Nimero iduhuza, reba munsi y'ivideo urayisangaho, ubundi uduhamagare tuyikugezeho hakiri kare. Iyi ni parikingi, nk'uko nawe uri gukomeza kugenda ubikurikirana muri iyi video. Yubatse neza n'ibikoresho byiza kandi biramba. Kuri wowe rero uje kuri Nkiza Mebre TV ari ubwa mbere ukaba wishimiye ibyo dukora, ntutambuke udakoze subscribe. Ikuriryo jambo ry'umutuku iri munsi y'ivideo ukandeho, unyeganyeze n'inzogera kugira ngo nawe ujye ubu wa mbere mu kubonesha tugufitiye tukimara kubishyiraho. Abari bamwe mu baturanye bawe rero kuri wowe uyishimye, ufashe ukaba ugiye gufata umwanzuro wo kuyigura. Murakoze, mukomeze kugira ibihe byiza.